Ko wowe Nyiramucyusa umugore. Gitifu, barakubwira ko hari umuntu ufite ikibazo. Please. Namanitse itangazo iminsi 20, ndi imbere nsezeranye irindi tariki. Byahariye état civil cyakira. Dukomeze. Byahariye état civil cyakira. Cameraman, parike. Byahariye abacyakira. Genda, hari umuntu ushinzwe kwakira umunyamategeko. Wambwiye bari hariya ntibaje, twari Abavuze ikibazo cyabo ntabwo basezeranye, kandi twasezeranye turarangiza. Ari hehe? Ari hehe? Yarabandikishije, yarabandikishije. Okay, ave hano abandikishije. N'umwana wanjye ntabwo. Njyewe nabimenye mu gitondo, telefone y'umuntu nibwo yampamagaye, arambwira ngo umugabo wagiye gusezerana n'undi mugore mu murenge. Ntabwo mwari mwarasezeranye? Ntabwo twasezeranye, gusa habayeho dot. Yego. Harimo kuvuga ko aba bana babiri bose atabemera, ko umwana umwe ari we yemera. Igituma bivuga sinkizi, kuko namwinginze kenshi ngo aze ajye gupimisha umwana, yaranze kugeza n'iyi saha. Ahubwo we ikibazo afite ntabwo ari uko wenda umwana nanze kumupimisha, niwe wanyihishe, kuko ntabwo umuntu watorotse akata urugo ntabwo yakwiyereka ibyo ari byo byose. Ni ukuvuga ngo njyewe icyo yakoze, yanyirukanye mu rugo, anyirukana mu rugo ariko ntazi ikigendererwa. Yego, iyo nzu twabanagamo niyo agiye gushakiramo umugore. Civil arajyanye. Nanjye nibo ntegereje, ntabwo ari ariko muri certificat. Ejo umugore yari yaje hano n'umugabo, twari twamuhamagaye, dusanga n'ubundi ibyo bavuga amategeko afite uko abiteganya, bitari dubuze umugabo gusezerana. Nitwa Muntu Innocent. Ubuyobozi bw'umurenge bwadusobanuriye, butubwira yuko ejo habayeho kugerageza kumvikanisha kugira ngo bitaza guteza imvururu. Ibyo mwumvikanye uyu munsi si byo bari babasabye ejo? Ibyo ni amabeshyo, nta kindi. Icyo twabazaga, nta buyobozi bw'ejo bwigeze bugeze bwinjira muri icyo kibazo? Nta buyobozi na bukeya, nta nubwo banabizi ko tunavugana. Ku buryo waje ubyiteguye uvuga uti Ibyo "Ndabizi." ngewe naje mbyitegura ko bishobora kuba, kubera ko ntabwo navuganye nawe. Yarabimbwiye byose, ntabwo byantunguye, nanjye nabikekaga, nagize n'impungenge ko ashobora kuza kudutesha umutwe. Audio Jungle. Nk'uko mubibona ahangaha turi i Rwamagana, turi ku murenge wa Kigabiro. Ku murenge wa Kigabiro uyu munsi hari habereye igikorwa cyo gusezeranya abageni benshi bagiye batandukanye, ariko ntabwo byaje koroha, ntabwo byaje kugenda neza cyane, kuko umwe muri abo bageni, uwo bari bagiye kurushinga, bigaragara ko yari yarataye umudamu we, ndetse ngo bafitanye abana babiri. Mukiri kumwe ni MC Seti. Turaza rero kumenya ukuntu biraza kuba byifashe. Abaturage benshi basohowe mu murenge, ngira ngo murimo kubibona hano inyuma yanjye. Amategeko ategeka. Maze kumva icyo amategeko ategeka. Abashyingiranywe. Abashyingiranywe. Nemeye nta gahato. Nemeye nta gahato. Ko wowe. Nyiramucyusa umugore. Umugore. Gitifu, barakubwira ko hari umuntu ufite ikibazo. Namanitse itangazo iminsi Abantu b'urinete nawe aragiye. Itegeko rinyemerera ko manika iminsi 20, iminsi 20 irakompurenze, nta kibazo. Byahariye état civil cyakira. Dukomeze. Byahariye état civil cyakira. Cameraman, parike. Byahariye abacyakira. Genda, hari umuntu ushinzwe kwakira umunyamategeko. Wambwiye bari hariya ntibaje, twari Abavuze ikibazo cyabo ntabwo basezeranye, kandi twasezeranye turarangiza. Okay, tugende. Ninde ari hehe? Ari hehe? Yarabandikishije, yarabandikishije. Okay, ave hano abandikishije. N'umwana wanjye ntabwo. Abana urabemera? Iyi saha ari kumbwira ngo nta mafaranga ahari, hari abarimo barasezerana, njye ntabwo nabyemera. Mubaze mukemurire ikibazo, ubundi akunda gusezerana nk'uko abishaka. État civil. Gusezerana, mubaze. Inshingano zo kurera abana. Eh. Inshingano zo kurera abana ntabwo zibuza umuntu gusezerana, nubwo yaba afite umugore azazigumana. Kuko amategeko arazitegeka. Ntatwemerere ko. Umwana uramwemera n'uwawe? Tuvuye hano. Umwana wanjye yanditse. Ni bangahe wemera mu bana be? Umwe mukuru, undi njyewe. Niko madame. Abana ndabafite hano. Abe umwe n'umwe cyangwa se Abana babiri. N'abe bose. Namwinginze kenshi ngo naze ajye gufata. Ibyo ntabwo bibuza. Ntabwo bibuza gusezerana, umuntu nsezeranye. Okay. Nta kibazo, simubuza gusezerana, ariko nimubanze mundenganure muhe. Abana niba batanditse, turaza tubandike kubo yemera, uwo atemera uzajya kumureka. Abana banjye nabo bafite ikibazo. Utanditse, uwo yemera tugiye kumwandika. Aranditse. Ambwira n'ukuntu bagomba kubaho kugeza. Dore ko umunyamategeko nawe akugira inama, genda aho kuriya yakabaye akugira inama, kuko n'ubundi igeze itegeko. Okay, ngaho tugende. Tugiye gutangira, mwumvikanye mu ndeba njyewe. Yewe Gatsinzi Anatole. Maze kumva icyo amategeko ategeka mwese. Maze kumva icyo amategeko ategeka. Abashyingiranywe. Abashyingiranywe. Nemeye nta gahato. Yemeye nta gahato. Ko wowe. Nyiramucyo Sara. Mbere umugore. Ambere umugore. Ko wowe ushyira amazina, ko wowe Musengimana. Ko wowe Dusabe ari Ko wowe. Ukurikije. Uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda biteganya. Uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda biteganya. Mugaruke inyuma, abadamu baza hano. Ndagira ngo ba cameraman mwabaye benshi kuko murarugarije abantu bafite amafoto. Tewo, abo bantu ni basore. Umuntu uzi ko atari umugeni hano asohoke. Yewe. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe amazina y'ibyo, ko wowe Imana ishimwe umugore, ukazabana uko kwabyemeje kandi dukurikije uko amategeko umugabo, ukazabana uko kwabyemeje kandi dukurikije. Abanyamakuru basohoke, abanyamakuru bampa ibyangombwa, batari abanyamakuru musohoke. Ntabwo twakira. Ntabwo yinjiza ubushobozi bwa sare, ntabwo ndeka umuntu ngo bareke kumufatira amafoto kandi yarabiteguye. Mwihangane, bariya bayobozi mureke dufate. Okay, fata ku idarapo. Kugira hino. Baraza kuvuga ngo njyewe nshyire amazina yawe, amazina yawe. Ntabwo N'abandi benshi byoroshye cyane nta nubwo batandukanye bose bari biri baje buze gukurikirana koroha. igikorwa kirimo Uyu kubera aha mugabo ngaha cy'ishyingiranwa yari agiye gusezerana gikozwe ku n'undi bushake. mugore, ariko umugore we wa mbere Gusa nubwo bafitanye bitoroshye, abana nubwo bitoroshye, babiri ndimo ndabibona neza akaba ko nawe yageze hano ku murenge, ibintu byo gusezerana n'abantu akaba avuga ati ari ibintu bakagombye ntabwo kujya biri babanza bakaganiraho bukunde. mbere y'igihe. Ngira ngo namwe murimo kwibona, turi hano i Rwamagana. Umunsi ku wundi. Nk'uko mwahoze mubibona mu mashusho, umugabo yari agiye kujya gusinya kuri ruriya rupapuro, ariko umugore arongera aramwegera aravuga ati ntabwo biri bushoboke. Urumva yuko ari ikibazo gikomeye. Ngira ngo ibi bintu bikunze kugaragara henshi cyane hagiye hatandukanye, ariko ibi ngibi byo ni amayobera. Gusa ariko Natwe ibi ni ibintu byakagombye kujya bibanza bikaganirwaho mbere y'uko abantu bicaranye bajya na wa gusezerana, bakabanza mugabo, bakamenya niba nta bibazo ndetse bihari, ngira ngo bakabikemura. murimo kubibona yuko Bakabikemura. Abana bamaze bakazasezerana kwegeranya ibibazo na wa byakemutse. mugabo we Aho kugira ngo ariwe bizajye biza papa guteza w'abana. imvururu ku munsi wa Umugeni nyuma nawe ndetse ku aravuga ati murenge. Nanjye reka ngushyireho Bigaragara ko ukuboko. haba hatarabayeho ikintu cyo Turi kubanza buze kuganira kumenya uko neza biri bose ngo bugende, bamenye ariko biraza imvo kurangira n'imvano cyangwa tumaze se kumenya bamenye icyo buri aho wese biri asabwa buze cyangwa se agomba kurangirira, gutanga. nubwo bitoroshye. Ntabwo mwari mwarasezeranye? Ntabwo twasezeranye, gusa habayeho dot, yego. Harimo kuvuga ko aba bana babiri bose atabemera, ko umwana umwe ari we yemera. Igituma bivuga sinkizi, kuko namwinginze kenshi ngo aze ajye gupimisha umwana, yaranze kugeza n'iyi saha. None se reka nkubaze, ntabwo mwari mukibana ubu ngubu? Ni ukuvuga ngo njyewe icyo yakoze, yanyirukanye mu rugo, anyirukana mu rugo ariko ntazi ikigendererwa. Kugeza kuri iyi saha yajyaga anshyira ku byizere biri aho, anyumvisha uburyo buri kimwe cyose gikenewe ku bana kigomba kuboneka, ku buryo kugeza n'iyi saha n'umwana yari atarajya ku ishuri, kandi murabona uko angana, yari akwiriye kuba yiga. Ntabwo umwana angana gutya yaba atiga, ariko ibyo byose ko birimo birakorwa, ariko ntabwo nari nzi icyo yari arimo ahugiyeho, hanyuma bakabatandukanya ku mahoro. Ngira ngo murimo kubona ko umugabo amaze kwanga kugira icyo avuga. Ahangaha turacyari hano ku murenge, yaba ari umugeni yikinze indabyo mu maso, ndetse n'umugabo yabuze icyo avuga. Umugabo urabona ko ahagurutse, turaza kumenya ibi bintu uko biri buze kugenda. Umugabo dore yanze kugira icyo avuga, ndetse n'umugeni yakomeje kwihisha mu maso. Ngira ngo murabibona ko banze kugira ikintu batangariza itangazamakuru. Njye nari mfite abana, ndi mu rugo iwacu, kuko yari ahanyizeza ibitangaza. Urumva, inzu yari irimo umukodesha, hanyuma rero nyuma yaho nibwo yambwiye ngo yamukuyemo bitewe n'impamvu ubwo yarebaga, ariko njye ntabwo nari nzi ko agiye kuhashakira umugore. Njye nari nzi ko ari uburyo bwo kuyitegura kugira ngo itangirika. Bivuze ngo iyo nzu mwabanagamo niyo agiye gushakiramo umugore? Yego, iyo nzu twabanagamo niyo agiye gushakiramo umugore. Reka tugerageze kuvugisha na Innocent nawe, turebe ko Innocent abyemera, nubwo bitoroshye gusa, ariko nubwo yakanga kutuvugisha. Hashize umwaka n'amezi 2, kuko navuyeyo aribwo nkibyara uyu mwana mutoya. Yabanje kunyirukanaho ngitwite, ubuyobozi buravuga ati: "Ibyo bintu ntabwo ari byo, ntabwo twebwe tugomba kubatandukanya." Inzego z'ibanze, ntegereza ko mbyara, ariko nyuma yo kubyara byaje gukomeza kuba bibi, biba ngombwa ko njya kurwarira mu rugo, kuko njye mbyara mbazwe, ntabwo nari mfite kuba naguma ndi jyenyine, nta wundi muntu nari ndi kumwe nawe. Nibwo nahise njya mu rugo. Ni ibintu birebire, ariko njya kujya mu rugo twari twabanje kubivuganaho iyo myuka mibi itaraza, hanyuma ikomereje nibwo nabonye ko nta wundi mwanzuro, ngomba kujya mu rugo nkabanza nkakira. Mwari mumaze umwaka wose mutabana, ni iki cyatumye ugomba kuza gutandukana muri buno buryo kugira ngo babashe gusezerana? Icyatumye mbikora, kuko urabona niba umuntu agiye gusezerana n'undi mugore, ni ukuvuga ngo aba abonye undi muryango agiye kwitaho. Uwo muryango niwo aba areba, wa wundi wa mbere ntabwo aba agifite kuwitaho, kandi abana bagombaga kubona uburenganzira bwabo nk'uko bikenewe, kandi nta wundi se nari kuzabibaza, niwe nagombaga kubibaza, kuko kuri telefone nta kintu nari kuba nkimubajije. Hanyuma wenda muri uyu mwaka wose ushize mutari kumwe, nta kintu yashakaga kugaragara abana mwabyaranye? Oya, gusa yampamagaraga tukavugana, abana bameze bate, bameze neza, umukuru bakavugana, nuko. Baganiraga nk'umuntu uganira n'abantu bashakanye cyangwa abantu? Ni ukuvuga ngo twaganiraga nk'umugore n'umugabo, rimwe na rimwe wenda n'ibyo twaba twaravuganyeho nabi tukabisubiramo, umwe akavuga ati: "Wakoze amakosa," cyangwa se: "Nta makosa wakoze." Ibyo numvaga byararangiye, kuko nta kintu kindi yigeze abivugaho. Njyewe bitewe n'uko twavuganaga, numvaga nta kindi kibazo gihari, numvaga nta yindi myuka mibi ihari. Njye ntabwo mbyakiriye neza, kubera ko abana banjye bararenganye, sibyo? Ntabwo nzafata umuntu ufite urugo rwe ngo nze muterekeho imitwaro yanjye. We nka papa we yakabaye avuga ati: "Nubwo ngiye gushaka undi mugore, ariko sinirengagije ko nabyaye, reka nabo nabyaye mvuge ngo gahunda yabo ni iyi, umurongo wayo ni uyu," kuko abana bagomba guhabwa uburenganzira bwabo. Bagerageje kumubaza, aravuga ngo umwana umwe ngo aramwemera, ngo arananditse. Ariko nawe nzi neza ko atanditse, ninjye wagiye kubyikorera, ariko ngo yaje kujya gushaka muri mashini ntiyamubona. Njyewe kugeza kuri iyi saha nta kindi kintu nakora, kuko ntabwo nabihagarika, afite uburenganzira bwo gusezerana n'uwo ashaka. Ariko hagati aho nabanza amenye ngo ikibazo gihari turagikemuye, nta kindi nshaka. Ndaharanira uburenganzira bw'abana banjye gusa, nta kindi. Umugabo ntacyo amutwaye n'umugore we, ntabwo nababuza kubana. Ubuyobozi bw'umurenge Tasivire yambwiye ko ikibazo cyanjye ari bugikemure ashoje gusezeranya bano bantu. Nk'uko muri kubibona, umugore arimo arasobanura ati twamaze gusezerana, nta kindi kintu kiri buze kubaho, kuko gusezerana byarangiye. Cyangwa se umwanzuro wose wafashe natwe dutegereje. Ikintu dusaba ni kimwe kugeza iyi saha, iyo bijya kuba ari ibintu biri private, aba yazanye abana twababonye, kandi ni nawe hano umvise uri kuvuga uti ntawe itegeko rivuga ko ritabuza umuntu. Ibyo ni itegeko rikiriya, iryo ni itegeko rikiriya. Ariko noneho umugore hari ikirego tukiherera cyo kurera abana. Yewe nicyo duhera natwe dushaka, nicyo tugira ngo umwanzuro w'uriya mugore uko arengana. Yego nicyo dukeneye, turashaka ko icyo kirego arimo gutanga. Banze gutunga ubundi genda ashaka ngo tubanze tubicaze bombi, nibo bafitanye ikibazo n'ubuyobozi, tugire icyo twumvikana nabo, bwumvikana nako, sibyo? Kuko bishobora no kutunanira bikajya mu rukiko. Niyo mpamvu muduha umwanya tubajyana aho twateguye, tubafasha gukemura ikibazo. Na kamera imwe birumvikana, ntabwo yakusanzura ibyo bisobanuro twari kugira ngo tumenye neza kuki duheje. Ahangaha turacyari ku biro by'umurenge wa Kigabiro, ahangaha ni Rwamagana. Ahangaha rero ngira ngo nyina aho mumaze kubibona hariya mu mashusho, uriya mudamu waruzanye abana babiri, umugabo agiye gusezerana n'undi mugore. Ntabwo rero ibintu byari byarangira neza, natwe turacyari ahangaha, turaza kumenya ukuntu biraza kurangira, cyane yuko batubwiye ati wenda bagiye kubaganiriza, bagiye kubumvikanisha. Ubwo natwe nyuma yaho turaza kureba yuko executive yari yanze kugira icyo atuganiriza, ariko ntaza kutwemerera, turaza kubagezaho ibyavuye muri uwo mwanzuro, ndetse na etat civile natwemerera turabagezaho ibivuye muri uwo mwanzuro. Reka rero dukomeze dukurikirane iki kibazo. Ndacyari MC Seti. Icyo twemeje tugiye kubafasha rero ni uburyo tugiye kubafasha gushaka ibyangombwa byo kugira ngo umwana abone ikarita yo kwivurizaho. Umwana namara kubona ikarita yo kwivurizaho, ikindi twemeranyijeho ubwabo bemeranyijeho, umugabo yemeye kugura uniform z'umwana akanishyura na minerval ye, umugore nawe agashaka ibitunga abana. Hanyuma ibyo batemeranyeho, kandi natwe amategeko afite uko avuga ukundi, twemeranyije ko bari bujye mu nkiko, none inkiko zigateganya ibindi, twe tukazarangiza urubanza nk'icyo inkiko zateganyije, kuko ntidufite ububasha bwo kwemeza ko umwana ari uwa naka, ntabwo twe tubifitiye competence. Ikindi cya kabiri, umutungo ni uriya mugabo mwanditseho, kandi n'umugore avuga ko atazi igihe no mu nyandiko z'ubugure n'umugabo, no mu cyangombwa cy'ubutaka n'umugabo. Tumuvuze rero ko iyo nzu tutayifata ngo tuyibagabanye keretse urukiko rubitegetse ukundi. Ubwo kugeza ubu ngubu nibyo bemeranyijeho, ni nabyo twari twaganiriye ejo, ahubwo sinzi impamvu yahisemo kubigarura uyu munsi. Murakoze cyane. Ejo umugore yari yaje hano, n'umugabo twari twamuhamagaye, dusanga n'ubundi ibyo bavuga amategeko afite uko abiteganya, bitari dubuze umugabo gusezerana. Icyari gisigaye gusa ni ibijyanye n'indezo. Indezo amategeko agira ukuntu ayivuga, kandi nabo ku giti cyabo bafite ibyo bemeranyije, yuko umugabo azatanga minerval, akavuza umwana, akagura uniform, umugore nawe akagaburira umwana. Hanyuma ibyo batemeranyeho kuri uriya mwana wa kabiri umugabo atemera, ari nabo baye imvano yo gutandukana kwabo, bo bakazagana inkiko, inkiko zikaba arizo zakemeza ise w'umwana n'indi. Ubu ngubu ni uko nguko bimeze. Case nk'iyi ngiyi ibayeho gushya, abantu benshi bahita batangira bavuga bati ntabwo. Ejo umugore yari yaje hano n'umugabo, twari twamuhamagaye, dusanga n'ubundi ibyo bavuga amategeko afite uko abiteganya, bitari bubuze umugabo gusezerana. Icyari gisigaye gusa ni ibijyanye n'indezo. Indezo amategeko agira ukuntu ayivuga, kandi nabo ku giti cyabo bafite ibyo bemeranyije, yuko umugabo azatanga minerval, akavuza umwana, akagura uniform, umugore nawe akagaburira umwana. Hanyuma ibyo batemeranyeho kuri uriya mwana wa kabiri umugabo atemera, ari nabo baye imvano yo gutandukana kwabo, bo bakazagana inkiko, inkiko zikaba arizo zakemeza ise w'umwana n'indi. Ubu ngubu ni uko nguko bimeze. Case nk'iyi ngiyi ibayeho gushya, abantu benshi bahita batangira bavuga bati ntabwo biba byaramenyekanye mbere ko icyo kibazo gihari, kurinda bigeze aho bajya gusezerana ku munsi wa nyuma ariko ikibazo kivuka. Itegeko riteganya yuko umuntu tumuranga iminsi 20. Iyi minsi 20 yari ihari, ntabwo yigeze aza gucomplaininga. Yaje ejo, aje ejo nabwo dusuzumye case, dusanga itabuza umugabo kumusezeranya. Icya kabiri, hari n'undi waje mu gitondo, yari imiryango 11. Bo twasanze ku butaka bwabo umugabo yashaka gusezerana ivangamutungo rusange, ariko umugore akavuga ati nubwo tutasezeranye, umutungo twawuguze hamwe. Twebwe tubumvikanisha mu buryo bw'uko bemeranya yuko wa mutungo bajyaho bombi, ndetse basezerana ivanguramutungo kugira ngo wundi ivangamutungo muhahano, kugira ngo wa wundi batawuvanga. Bamaze kubyanga, ntitwabasezeranyije, bo twabasezereye. Nibamara kubyumvikanaho bazagabana wa mutungo wabo, hanyuma basezerane ibijyanye n'uko babyifuza bitabangamiye mugenzi wabo. So, ibyo iyo tubimenye kare nabwo turabaganiriza. N'ubu twabimenye ejo, twarabaganirije, n'ubundi ibyo twabaganirije n'ibyo twumvikanyeho uyu munsi, kuko nta cyagombaga guhinduka ibyo amategeko ateganya. Nitwa Muntu Innocent. Aba ndi umugabo nyine w'umwana umwe. W'umwana umwe. Yeah. Ikibazo cyabaye rero ntabwo cyatunguranye, kuko nari nkiteguye, kuko cyane ko umugore atari uko namwirukanye, we yansahuye kubera ubusambanyi bwe no gutwara inda ntazi ndi ku kazi, agasahura, agakingiza, akigendera. Amaze umwaka n'amezi 5 ataye urugo, sinari nzi ahari. Byabaye ngombwa ko nanjye mfata umwanzuro nkashaka, kuko ntabwo twari twarasezeranye mu bijyanye n'amategeko. Ndumva ari cyo kintu wenda navuga, kuko ibyo yavuze ngo naba naramwimye indezo cyangwa naba naramwirukanye, niwe wiyirukanye, kuko n'ubuyobozi bwo mu mudugudu burabizi. Aho yagurishije ibikoresho byose agenda harazwi, n'ubuyobozi burahari. Yaba n'abo bagabo bazaga mu rugo kumusambanya barazwi, ntabwo ari ikintu cyagiye wenda mu bwihisho. Nicyo kintu cyatumye ngewe ntandukana nawe, ni uko nasanze adahari. Yajyaga azana abagabo iwawe? Yazanaga abagabo iwanjye ndi ku kazi, simbimenye, kugeza ubwo noneho mwifatira n'amavidewo, birangira amenye ko mbizi nawe ko nabimweretse, afata umwanzuro wo kunsahura ndi ku kazi, arigendera ata urugo. Ndumva nta kosa ryaba rimpana ko nashaka undi mugore. Ngira ngo itegeko ry'u Rwanda riteganya yuko umwana, umuntu yitwa ese kubera ko ari umugabo wa nyina, niko itegeko riteganya. Iyo umwana yavukiye mu rugo urimo uri umugabo muri urwo rugo, byanze bikunze umwana aba ari uwawe. Uwo mwana yaba yaravutse mubana cyangwa se yavutse mutabana? Umwana yavutse tutabana, biba ngombwa ko muzana kugira ngo arere umwana. Ageze mu rugo umwana ndamwandikisha kuko anyanditseho. Ahubwo icyo yaje gukora nyuma ni uko yaje gusahura urugo, akagenda ntari ku kazi. Ndumva aricyo kintu cyamuteye ipfunwe, kuko yatwaye inda ntabizi, biterwa n'ipfunwe ko atari buze kunyereka iyo nda, afata umwanzuro arigendera. So bivuze ngo umwana wa kabiri yatwaye inda nabwo udahari uri ku kazi? Umwana wa kabiri uri afite ntabwo ari uwanjye, kuko uwanjye arahari, ndanamwemera ko aranditse, asanzwe Yatwaye inda yanditse. mubana se cyangwa yari yaramaze kugenda? Yatwaye inda tubana, ariko aba mu rugo, ariko njye ndi ku kazi, nari ndi mu butumwa bw'amahoro. Utari mu Rwanda? Nari ntabwo nari ndi mu Rwanda. Ugarutse usanga umugore aratwite. Ngarutse nsanga umugore aratwite. Ukiri aho, kuri ubu ngubu iyo utemera umwana, urabizi, urabivutse, hari uburyo ushobora gukoreshamo kugira ngo wirinde umwana. Ibyo bintu uba warabitekereje ukabikora, kuko kugeza uyu mwana ikiganiro dukoranye nawe atubwiye ko ari uwawe 100%, wowe nubwo utamwemera. Ibyo bintu waba warabitekerejeho ko yagerageje kukubwira ngo mupimishe umenye ko uwo mwana Ibyo ni amatakirangoyi, kuko ntabwo ndi umuntu wenda udasobanutse, kuko ndakuze. Ahubwo we ikibazo afite ntabwo ari uko wenda umwana nanze kumupimisha, niwe wanyihishe, kuko ntabwo umuntu watorotse akata urugo ntabwo yakwiyereka ibyo ari byo byose. Yaratorotse aragenda, ntabwo nigeze mubona. N'ibyo namusabaga ntabyo yujuje, kuko n'amafaranga namwoherezaga kugira ngo agurire umwana ibikoresho n'imyenda iki, nabimuhaga kuri telefone, kuko nabaga mfite telefone, ariko ntandangira haba bikaba ngombwa ko ngomba gukora inshingano zanjye nyine nk'uko ndi ku kazi, kuko ntawe nari busange mu rugo, nabaga ku kazi. Nicyo cyabiteye kugira ngo n'ibyo bintu bidakorwa. Yatubwiye yuko inzu warongoreyemo uyu mugeni cyangwa uyu mudamu mugiye kubana, uyu mwasezeranye byemewe n'amategeko, yuko yabigizemo uruhare kugira ngo iyo nzu yubakwe. Ayo ni amabeshyo, kuko n'ubuyobozi burabizi ko tubana njyewe yasanze mfite iyo nzu. Namuzanye kugira ngo arere umwana, ntabwo azi, kuko n'icyangombwa cyanjye kinyanditseho njyenyine. Ntabwo nigeze nubakana nawe, kuko ntabwo twigeze, ntabwo ari umugore wanjye byemewe n'amategeko. Ubu icyo umaze kwemerera ubuyobozi ni ikihe gihari? Icyo nemereye ubuyobozi ni ugufasha umwana wanjye, yaba mu bwishingizi bwo kwivuza n'ubw'amashuri, nicyo mwemereye ko ngomba kumufasha mukuru, ariko umutoya we agomba kumuha se akamufasha. Ndumva aricyo kintu kinavuga. Icyerekeranye n'icyo ngicyo cyo mwari mukiriho cy'imitungo, ibyo ari byo byose, iyo abantu babana nubwo baba batarasezeranye imbere y'amategeko, iyo umutungo waguzwe abo bantu babana, bose baba bafiteho uruhare, kabone n'ubwo baba batari barasezeranye. Atubwiye ko mwabanye 2017. Aya ni ukubeshya. Ntabwo ari cyo gihe mwabanye, kuko inzu wayiguze 2018. Nayiguze 2018. Mwabanye ryari? Twabanye 2019, ahita anagenda, kuko uyu mwana amuzanye tutabana, nayo yaratwaye inda bisanzwe. Mbere y'uko uyu munsi w'ishyingiranwa ubaho, hari iminsi 20 iteganywa n'itegeko kugira ngo abantu babanze kureba niba hari umuntu ushobora kuzatambamira urwo rubanza cyangwa se ubwo bukwe. Yaba yarigeze, cyangwa se waba warigeze umenya mbere y'uko hashobora kuzaza ikibazo nk'iki ngiki, ku buryo waje ubyitegura uvuga uti Ibyo njyewe naje mbyitegura ko bishobora kuba, kubera ko ntabwo navuganye nawe. Bishobora kuba, kuko iyo habaye ikibazo cyo kuba umuntu utazi yaba, ibyo ari byo byose yaguteza stress zo kugira ngo aguteshe umutwe. Ntabwo wakizera ngo ntibizaba kandi mufitanye umwana. N'andi magambo wanabikeka. Nanabikekaga ngiye, kuko birashoboka ko umuntu ashobora kumenya, kuko iki ni ikintu kiri public. Ntabwo ari uko nabikoze rwihishwa, ni ibintu niteguye ko bishobora kuba kandi nkabikemura nk'umuntu w'umugabo. Ubuyobozi bw'umurenge bwadusobanuriye, butubwira yuko ejo habayeho kugerageza kumvikanisha kugira ngo bitaza guteza imvururu. Ibyo mwumvikanye uyu munsi sibyo bari babasabye ejo? Ibyo ni amabeshyo, kuko njyewe mvugana nawe kuri telefoni, yaba ibyo bikoresho by'umwana yo kujya ku ishuri, byo ndabikora, byo nari nanabimwemereye tutaranaza n'aha. Ahubwo ni ukutumvikana gutya kugira ngo anteshe umutwe, kugira ngo angaragaze nabi cyangwa ashake ukuntu ansebya, sibyo? Iby'ubuyobozi butubwiye ko ejo mwahuye batubeshye. Ibyo nta ni uko guhura kwanjye ni kuri telefoni, ntabwo twigeze duhura amaso ku maso. Ni kumuhamagara kuri telefoni nkababaza uko umwana ameze, niba ibikoresho byo ku ishuri yabibonye, nta kindi. Icyo twabazaga, nta buyobozi bw'ejo bwigeze bwinjira muri icyo kibazo? Nta buyobozi na bukeya, nta nubwo banabizi ko tunavugana. Ngewe kandi ikibazo ndakabaza umudamu gato mbere yuko tugenda, nawe niwe ndakubaza. Ngewe ikibazo nshaka kugira ngo nkwibarize, ibyo ari byo byose, ibintu nk'ibi biba bibaye, nubwo bibaye kuri sheri wawe musanzwe mwikundanira, bikaba kuri uyu munsi wanyu wari umunsi w'ibyishimo, nta mbogamizi ziri buze kuza kubaho mu mubano? Ntazo, ntabwo biriya byaduteranya, kandi ntabwo yampisha ibyaciyeho byose kuri we. Bivuze ngo n'ibibazo byabaye byose uyu munsi wari usanzwe Ibibazo tugomba kubifatanya, kuko ndamukunda, nta kibazo. Yari yarabimbwiye ko byabayeho, ko yabanye n'umugore, yarabimbwiye byose. Ntabwo byantunguye nanjye nabikekaga, nagize n'impungenge ko ashobora kuza kudutesha umutwe. Ntabwo nikanze. Wagaragaye umwiye. Diyama ko arimo. Njyewe ikintu namubwiye ntitwasezeranye n'ubundi byarangiye, reka tuganire neza, witwicira amafoto, nta kibazo, birakemuka, nta kindi. Uyu aba ari umunsi w'igitangaza mu buzima bwa muntu, aba ari umunsi w'amateka. Ni icyo ubona ibi bintu bikwigishije mu buzima? Ikintu binyigishije ni uko numva ko ibibazo nubwo bidutangiriyeho bikiba mu byishimo, tuzakomezanya nta kibazo. Ni izihe nama wumva watanga ku bandi bantu baba bagiye gushyingiranwa? Kuko urabona wowe urashyingiranywe, ariko ushyingiranywe ku munsi habonetse n'ibibazo. Inama watanga ku bantu batari bashyingiranwa ni izihe? Inama nabaha ni ukuganira mbere, bakabwizanya ukuri, kugira ngo ibibazo bishobora kubabaho bazabifatanye kandi bakomere. Uyu munsi uzawibagirwa? Ntabwo nzawibagirwa, kuko n'ubusanzwe sinari kuzawibagirwa, n'uw'ibyishimo kuri njye. Ugomba kwibuka ibyiza cyane, biriya urabyirengagiza. Urakoze cyane, turagushimiye cyane nawe. Innocent, urakoze kandi félicitations, urakoze cyane. Nk'uko mubibonye rero, tumaze kuvugana na Innocent, uyu mugabo wari wakoze ubukwe. Uko biri kose, ngira ngo mwebwe twatangiranye iyi nkuru tukaba tuyigeranyije ku musozo. Imana ibaha umugisha. Wibuke gukora subscribe, like, comment and share. Ahangaha twari turi Rwamagana ku murenge wa Kigabiro. Reka tuze gusubira mu biganiro bikurikira. Njye mwari muri kumwe ni MC City nk'uko bisanzwe.